atakanyirubukozwemo atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakintumira. Muhawe ikaze muri iki kiganiro twateganyije uyu munsi. Ikiganiro kiri bwibande kuri raporo iherutse gutangazwa na komisiyo yashyizweho na perezida w'Ubufaransa yiswe Commission de Claire. Iyo raporo ikaba yarasohotse mu minsi ishize, ikaba yaragiweho impaka mu itangazamakuru ritandukanye. Uyu munsi rero tukaba tugira tuyiganireho, tukaba dufite abatumirwa aribo Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana na Joseph Matata. Bwana Ambasaderi Ndagijimana, uhawe ikaze. Murakoze cyane Bwana James Munyandinda. Ndagusaba ko usuza abatwumva kuri radio televiziyo Ubumwe na radio Gira Ubuntu. Murakoze cyane, ahubwo nushaka wongereho na radio Ijwi ry'Ibiyaga Bigari tube batatu. Ndagira ngo mbasuze abatwumva bose, cyane cyane muri iyi minsi igihugu cyacu gifite ibibazo byinshi wenda turi buvugeho. Ndabasuhuje abatwumva bose. Murakoze cyane Bwana Ambasaderi Jean-Marie Vianney. Turi kumwe nanone n'umuvandimwe Joseph Matata. Joseph Matata, ushobora gusuza abo turi kumwe nabo muri iki kiganiro n'abakunzi ba radio televiziyo Ubumwe, radio Gira Ubuntu na radio Ibiyaga Bigari. Urakoze cyane kuntumira kuri ayo maradiyo yose n'amateleviziyo yose. Mbone umwanya kugusuhuza wowe uri ku buhanga bw'ibyuma, nsuhuje n'abanimateri utubaza na moderateri, nsuhuje rero n'abakunzi ba radio bayo maradiyo yose uko yarondoye. Murakoze. Murakoze cyane. Ikiganiro cy'uyu munsi kiribanda kuri raporo iherutse gusohorwa n'igihugu cy'Ubufaransa ku kibazo kiri hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa, ivuga ku ruhare rw'Ubufaransa mu bikorwa byabereye mu Rwanda byo leta y'u Rwanda imaze iminsi iregamo Ubufaransa ariko ngo rwaba rwaragize uruhare muri jenoside. Iyo raporo ikaba yasohowe na komisiyo yiswe Commission de Claire. Iyo komisiyo iyo raporo ikaba yaragaragaje yuko mu by'ukuri nta ruhare Ubufaransa bwagize muri jenoside. Bwana Ambasaderi Ndagijimana, u Rwanda rugaba rwarabonye icyo rwari rwiteze muri iyo raporo? Urakoze, icyo ni ikibazo cyiza cyane kuko nk'uko bivuze ririya tsinda ryayobowe na Vincent Duclerc rwasohoye raporo, ariko nkeka ko iyo raporo yagaragaje bitanye cyane n'ibyo leta y'u Rwanda yari itegereje, kuko kuva imyaka irenga 15 ntibasibye kuvuga ko Ubufaransa bwakoze jenoside, ko Ubufaransa bwakingiye ikibaba abicanyi, ko Ubufaransa bwahahoteye abanyarwandakazi abari baje gutabara muri Turquoise, bakaba ngo barafasha abanyarwandakazi ku ngufu n'ibindi byinshi. Ibyo rero byose iriya raporo ikabivuga ko bitigeze bibaho, ko wenda Ubufaransa bushobora kuba bwarakoze icyo bise erreur, nta nubwo ari amakosa, ko bibeshye ko mu gushyigikira Perezida Habyarimana no gushyigikira no guha imfashanyo ingabo z'u Rwanda ko ari amakosa, ariko ko atari icyaha cyaregerwa kuko nta cyaha kirimo nyine. Nkaba nkeka ko bihuje n'ibyo benshi muri twe twakunze kujya tuvuga. Ngewe ibyo ari byo byose umubano w'Ubufaransa n'u Rwanda, ibyo Ubufaransa bwaba bwarakoze muri 1994 mbere yaho na nyuma yaho, mu by'ukuri narabikurikiraga buri munsi, kandi nka ambasaderi mu Bufaransa nzi ibyabaye, nzi n'ibitarabaye. Iyo Ubufaransa amenya ko cyangwa cyako bwaba bwarafashije abicanyi kutumarira imiryango, nta nubwo nari guhungira mu Bufaransa, ahubwo nari kureba ahandi njya kugira ngo mburege. Niba narahungiye mu Bufaransa nuko nari nzi ko ari igihugu nyine cyitwaye neza, kikaba cyaranakije bene wacu benshi bishwaga muri kiriya gihe. Ibyo turaza kubigeraho. Ambasaderi Ndagijimana, nagira ngo mboneyo kubabaza ni ese
ko muri iyo raporo mu mwanzuro cyangwa icyo twakwita nka conclusion y'iyo raporo, umwe mu banyamateka wanditse umwanzuro witwa de Clercq avuga yuko ngo Ubufaransa bwaba bwarahumirije leta ya Mitterrand, ngo yaba yarahumirije ijisho rimwe ngo igafasha ngo leta ya perezida w'umurasiste avuga Habyarimana, akavuga yuko ngo bitari bikwiye yuko ngo iriya leta ifashwa, agasubira inyuma akavuga yuko nta ruhare Ubufaransa bwagize muri jenoside. Ibyo bintu bihura bite? niba ari njyewe ubajije icyo kibazo ndagira ngo nkubwire ko ayo magambo njye yaransekeje nta nubwo yambabaje, kuko uriya Vincent Duclercq ari mu bantu batari bazi ko u Rwanda runabaho muri 1994. Nicyo kibazo kiriya komisiyo, kuko bafashe abantu bakurikije ngo ni abanyamateka ariko batazi ibyabaye mu by'ukuri. Ni ukuvuga rero kuvuga ngo leta ya Habyarimana yari raciste, rwose aho ngaho barakabije. Nibyo koko mu Rwanda ibintu ntabwo byari, ntitwari muri paradizo, hari akarengane ku banyarwanda benshi bitewe n'amoko, bitewe n'uturere, ariko byo kuvuga racisme aho ngaho yarakabije. Ikintu nshaka kuvuga wenda mbere yuko tujya ku muvandimwe Matata, ndagira ngo bansobanurire none abanyarwanda ku kintu aho muri raporo aho avuga ati leta y'Ubufaransa yagemuriye imbunda leta ya Habyarimana guhera muri za 1990, hari no guhereje abasirikare bo gutoza abasirikare b'ingabo z'u Rwanda uko bakoresha izo mbunda, ariko akongera agaragaza yuko nta mategeko François Mitterrand yishe, perezida François Mitterrand, kubera ko kubahirizwaga amasezerano mu bya gisirikare leta y'Ubufaransa yafitanye na leta y'u Rwanda yo mu mwaka w'1900 muri za 70. Nicyo nshaka kuvuga hano. So icyo nshaka kuvuga, leta ya Kigali nayo ikaba ivuga ko bimwe mu byishinja leta y'Ubufaransa ngo ni ukuba yarahaye leta y'u Rwanda ibikoresho bya gisirikare no kohereza abasirikare b'Abafaransa mu Rwanda mbere mu gihe cy'intambara. Ibi bintu urabivugaho iki, ambasada? Ibyo ni ya mvugo abongereza bita, na Museveni yakunda gukoresha iryo jambo, avuga ati ni childish. Ni amagambo ya cyana, ni amagambo y'abantu bumva baba bikunda cyane, bakumva ko bashobora guhaguruka bagatera igihugu baturutse mu kindi gihugu cya Uganda bitwaje intwaro bahawe cyangwa basahuye igihugu cya Uganda, bakumva ko bagomba gutera bakaza bakagenda, noneho cya gihugu cyatewe igisirikare cyacyo ntikirwaneho ntikifashishe. Yes, ndabyumva. Birumvikana childish, ni ukuvuga ngo iyo ni imyifatire ya cyana. Ubufaransa bari bufitanye n'u Rwanda amasezerano kuva muri 1975. Nta nubwo ari Mitterrand wasinye ayo masezerano, ni perezida Giscard d'Estaing. Mu Bufaransa rero burya igihugu iyo perezida ahindutse ntabwo gihagarika kuba igihugu ngo haje ikindi gihugu cyangwa haje indi ngoma, amasezerano arakomeza. Ubufaransa bafitanye amasezerano n'u Burundi, bari bufitanye amasezerano na Senegal, na Centrafrica, na Djibouti, na Chad n'ibindi byinshi. U Rwanda ahubwo nibwo bari bufite amasezerano yoroheje, kuko bashe nka Chad yaterwaga na Libya, Abafaransa boherezaga n'indege zikagenda zikarwana zikarwana inkundura zikarasaba Libya. Mu Rwanda rero baduhaye intwaro, byari ngombwa kuko igihugu cyacu cyari cyatewe. Si ukuvuga ngo Habyarimana cyangwa atari Habyarimana, u Rwanda rwaratewe. U Rwanda rushaka intwaro rwazihawe n'Ubufaransa, n'Ububiligi, na Afrique du Sud, na Egypte n'ibindi bihugu byinshi, na Zaire. Nta cyaha cyarimo rwose aho ngaho barakina. Ntabwo ngiye kuvuga menshi, ariko ndibuka ko nkigera i Kigali muri 1994 barambwiye ngo intwaro zatwiciye abana ngo ni wowe wajya uzohereza nyine ngo ndambasaderi. Ndavuga ni ngombwa, none se ubu ngubu ambasaderi tugiye gushyiraho tuzabasaba intwaro ngo badushakire intwaro mu mahanga?
wenda ambasada aho ngaho no ku rundi ruhande umuntu ashobora kwibaza ati ubu ni ukuvuga ngo Ubwongereza, Israel na Amerika byahaye imbunda ingabo z'inkotanyi leta ya Kagame igatera Kongo igakora ibyaha by'intambara n'ibyaha byibasiye inyokomuntu leta ya Kagame. Ni ukuvuga ko Ubwongereza ibyo bihugu ntibishobora kubazwa ibyakoreshejwe izo mbunda, kuko imbunda ni produit, ni nk'uko umuntu yagura ordinateri akayikoreraho ibyaha by'ikoranabuhanga, cyber crimes. Ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kubaza sosiyete cyangwa igihugu waguzemo ordinateri ngo kuki cyagurije ordinateri ukayikoresha ibyaha. So ntabwo navuze nyine ko ari umuteto childish, umuteta rwose. Okay, dusubiye muvandimwe Matata. Bwana Matata, ndibaza ko uri mu bantu ba mbere bazwi bakomeje kugaragaza ko imyifatire y'Ubufaransa mu gihugu cyacu yuko mu by'ukuri itari inyuranyije n'amategeko, itari inyuranyije n'ubusugire bw'u Rwanda cyangwa bw'Ubufaransa. Kuko muri iyi raporo Bwana Matata, abahistoriye baragaragaza neza yuko ngo François Mitterrand n'umwe ku bantu bashyize presiyo kuri Perezida Habyarimana kugira ngo yemere imishyikirano. So bakagaragaza yuko ndetse aho bamaze gusinyiranira amasezerano yo gusangira ubutegetsi, Ubufaransa bwahise buhagarika kongera gufasha leta ya Habyarimana mu bya gisirikare, kuko birumvikana ko bwari bumaze kuba convaincre yuko abarimo noneho abanganye na leta y'u Rwanda none atari abanyamahanga, ari abanyarwanda. Ariko muri iyi raporo ntaho bagaragaza yuko leta ya François Mitterrand yatsinze igitego cyo kuba yaremeje leta ya Habyarimana gusinya amasezerano yari agiye kugeza igihugu cyacu kuri demokarasi. Ndetse ntaho bagaragaza yuko presiyo ya Mitterrand yatumye leta ya Habyarimana yemera amashyaka menshi, yatumye Habyarimana asinya amasezerano yuko agomba gusangira ubutegetsi na FPR. Nta naho bagaragaza uruhare rwa FPR mu kwica ayo masezerano Ubufaransa bwashyizemo imbaraga n'intege rushyira presiyo kuri Habyarimana. Ibi bintu Bwana Matata urabivugaho iki? Ese Ubufaransa cyangwa leta ya Mitterrand niyo uyu declare yari akwiye kugaya, cyangwa yari akwiye kugaya uwishe amasezerano Ubufaransa bwashyizemo imbaraga kugira ngo ashyirwe mu bikorwa? Urabivuga iki Bwana Matata? Urakoze kumbaza icyo kibazo. Biragaragara yuko iyo raporo ari nk'umukino wa politiki udafite aho uhuriye n'amateka, udafite aho uhuriye n'ukuri. Biragaragara yuko iyo raporo yakozwe n'abashakashatsi bari wakara baganiriye mu ibanga n'abanyemari b'Abafaransa, nabo bashaka kujya kurya kuri uriya mugati wo muri kariya karere, bashaka kujya gutukura mu y'agaciro, bashaka kujya kuducuruzaho bya bintu byabo. Abo ngabo wenda navugamo n'umwe washinze ibirindiro ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania aho bita ku Rusumo. Monsieur Bolloré wahubatse ikintu cy'ikibanza yashyize ubundi ntitugera ku nyanja, ariko ngo bashyize import. Donc ibintu bidatuma ibiciro by'u Rwanda bihenda, ibiciro by'ibiryo by'ibintu byose, ibintu ngo birahagera. Kera byajyaga biza directement bikagera i Kigali, none bisigaye bigeraho bigaca muri icyo cyambu, bigacibwa amafaranga, bakabitekinika, bikatugeraho mu gihugu imbere byarahenze, ari nabwo bukene abanyarwanda bafite. Amayeri nk'ayo rero birumvikana. Ikindi cya kabiri, u Rwanda ruri muri Repubulika ya Central Africa. Ni ukuvuga ko rwagiye gukoraho ikiraka cy'ubucanshuro n'icyo bakoze muri Sudani y'Epfo, n'icyo bagiye gukora muri Darfur, n'icyo bagiye gukora muri Haiti, n'ibyagiye gukora muri Liberia. Ni ukuvuga ko abazungu ntabwo bakeneye kujya gupfusha abasore babo muri biriya bihugu. Babonye umucanshuro mukuru ucuruza abana b'u Rwanda, akabacura bufuna akagenda bagapfayo, uko babonye nta rimbi bagira, nta cyubahiro bagira. Ni abantu nyine acuruza nk'abacanshuro nk'uko kera bajyanaga abesclave
bakagenda bagacuruza bakabakuramo icyo bakuramo, upfiriye mu nyanza bakajugunya umurambo aho ngaho nk'ujugunya umurambo w'imbwa. Nuko abasirikare b'u Rwanda babayeho, nta gaciro bafite. Kagame abacuruza uko abonye, none abazungu barabibonye babikubita imboni. Abafaransa ntabwo bagikeneye kohereza abasirikare babo ngo hagire uwagwa hariya, babonye umuntu. Kagame rero ubu ngubu basigaye bamuramya nk'umwami utanga byose, utanga ubukungu, yarangiza aho bamutumye hose ntacyo atinya gukora, n'ibintu Hitler atakora Kagame arabikora, bakamuha amashyi, kandi abamuha amashyi ni nabo bitwa ko barwanyije Hitler. Ku buryo rero utekereje iyo raporo rwose, ngira ngo abantu bayibonye nyine bayikuba na zeru, ni ukuvuga ko basanze nta gaciro ifite. N'uwayikoze nawe yagomba igihe kizagera bakamuca mu rubuga rw'abanyamateka, kuko yagaragaje ubushobozi buke n'ubushishozi buke. Twebwe gusa icyo twemera ni kimwe, ni uko Abafaransa igihe kizagera, ingabo z'u Rwanda nako ingabo z'Abafaransa zadutabaye na leta y'Abafaransa yazohereje icyo gihe, n'umugabo François Mitterrand, nzi neza ko tuzabashakira umuhanda cyangwa place cyangwa tukabashakira ikiyaga tubitirira cyo kubashimira yuko ari bo bonyine mu mahanga yose, nibo bonyine badutabaye. Njye mboneho n'umwanya nk'uko mpora mbivuga, nk'uko nabyanditse mu nyandiko nyinshi, mboneho umwanya wo gushimira Abafaransa yuko iyo badatabara aba bantu Kagame yagiye kwicira muri Congo, natwe twese ahigaho twahungiye twese, aba yaratwishe icyo gihe, ni nacyo kimutesha umutwe, ni nacyo cyamubabaje ko hari Abanyarwanda bashoboye kumurokoka muri 1994 babikesheje yuko Abafaransa baje bagashyiraho zone. None se Bwana Matata, tukiri kuri icyo kibazo, Kagame amaze imyaka n'imyandiko nk'uko ambasaderi yageze kubikomozaho, avuga yuko Abafaransa bagize uruhare muri jenoside, ndetse anavuga ko ingabo z'Ubufaransa zitabashije gutabara Abatutsi bicwaga mu Bisesero. Ariko ejo bundi iyi raporo yasohotse yagaragaje ko ingabo z'Ubufaransa muri operation Turquoise zakoze ibikorwa byo kurokora inyoko muntu, humanitarian operation, niyo bakoze. Bagaragaza yuko nta byaha nta n'uruhare bigeze bagira muri jenoside, ko ahubwo barokoye abantu. Minisitiri w'ingabo w'Ubufaransa yandikiye u Rwanda kuba ariyoboye ingabo muri operation Turquoise amushimira. Urabivugaho iki Bwana Matata? Icyo bivuga wabashimiraga ni nkaho ari cyo wenda wanabivugaho n'ubu, ariko ndifuza ko ubwira Abanyarwanda icyo wibaza ko Kigali yatangaje ejo bundi ko nayo igiye kwa raporo yayo. Urumva iyo raporo yayo ishobora kuzasohoka iteramo kashe ko noneho yemeza ko nta ruhare za ngabo yashinjaga ko ngo zagize uruhare mu bwicanyi bwo mu Bisesero, ko noneho ntabwo bigeze bagira. Nagusubiza yuko Abafaransa ntacyo bapfaga n'Abatutsi. Abafaransa wenda iyo bagira icyo bapfa n'inkotanyi, byari kumvikana ko inkotanyi zo zari zinjije les anglo-saxons, ko niko navuga, zari zinjize abanyamahanga b'Abongereza n'Abanyamerika n'inshuti zabo, babinjize mu Rwanda nk'uko mbese bari badufashe ku ngufu. Navuga ko bari babaye nk'abakandagira igihugu francophone. N'ubu ngubu byaragaragaye, ururimi rw'Igifaransa rwari bagiranye mu Rwanda, nta mwana ukimenya Igifaransa, n'abari bakizi barakibagiwe. Ibyo rero bikagaragaza yuko ari izindi puissance, ndavuga ni indi groupe ya puissance yatatse Abafaransa. Kandi iyi ntambara yabo bayirwanye kuva ku gihe cya Napoleon no ku gihe cya Jeanne d'Arc. N'Abongereza barwanaga n'Abafaransa. Ni ukuvuga ko ahubwo Abongereza baciye muri Museveni, baca muri Kagame no mu nkotanyi, batera igihugu cyari gifitanye umubano mwiza n'Abafaransa. Navuga yuko Abafaransa batabara bagatuma abantu bajya kumvikana Arusha n'ibiki byose, ntabwo bamenye ko harimo umukino w'amacenga, umukino w'ubuhenda abana bakinwe n'abari bashyigikiye inkotanyi na Museveni. Urakoze cyane muvandimwe Matata. Dusubiye kuri ambasaderi Jean-Marie Ndayijimana, urabona ikibazo ngira ngo ufashe Abanyarwanda gusobanukirwa. Ikintu cya mbere,
kugira ngo François Mitterrand ashyire igitutu kuri perezida Habyarimana kugira ngo yemere imishyikirano, nuko yari amaze kubona ko hari abaturage bari bamaze kwicwa n'intambara mu majyaruguru y'igihugu, abandi bajya mu nkambi ya za Nyacyonga. Birongera nanone mu gihugu igihe inkotanyi zateraga, abatutsi barishwe mu gihugu bitwa ko ari ibyitso. Bivuze ko initiative ya Mitterrand yo kurwanya yo guharanira ko habaho imishyikirano byari ukwanga yuko habaho ubwicanyi bwibasira inyokomuntu. Byari uburyo we yabonaga imishyikirano nk'umuti wo guhagarika burundu ubwicanyi bwashoboraga kuba jenoside. Ariyo mpamvu Yemfo-Shinji yashyizeho igitutu kugira ngo iriya mishyikirano ishoboke. Ntabwo yabashije kugera ku ntego ze kuko amasezerano yaje kwicwa ubwo indege ya Habyarimana yaraswaga. Wibaza ko ari iyihe mpamvu yatumye iyi komisiyo ikuruwe n'uyu Declart yashyizweho na perezida Macron? Kuki itagaragaje abishe amasezerano ya Arusha n'uruhare byagize n'uburyo byabangamiye umugambi mwiza François Mitterrand yari afitiye abanyarwanda, kuko yanze ko intambara ikomeza kugira ngo hatameneka amaraso y'abahutu n'abatutsi. Iki kintu kivugaho iki ambasada? Kuki uruhare rwa Kagame rutagaragajwe? Nagira ngo mbanze nunganire Joseph Matata kuze mu by'ukuri ndakeka ko muri Afurika sinzi ko hari umuperezida wigeze ashyirwaho igitutu nka perezida Juvenal Habyarimana. Igitutu giturutse mu Bufaransa ntibyigeze bibaho, kuko igitutu cya mbere cyabaye nyuma y'inama bise ya La Baule. Iyo nama yabereye La Baule mu Bufaransa, igihe Mitterrand yavugaho ko abanyafurika, abayobozi b'Afurika bagomba kuzana demokarasi, bakavanaho ariya mashyaka rukumbi. Icyo gihe abambere bashyizweho igitutu bikomeye perezida Habyarimana yari abarimo. Nicyo gituma unarebye bahise bakora icyo bisa aggiornamento nyine, noneho bayishyira mu bikorwa, amashyaka aratangira. Ariko ikibazo nuko byatangiranye n'intambara nyine. FPR nayo aho abifuza demokarasi basohoreye ibarwa yabo, FPR yahize itera, wagira ngo bari babyumvikanyeho, kandi nyamara ndakeka atari ko bimeze. Noneho bakibaza niba demokarasi izakomeza, hariho n'intambara. Ubufaransa bwari bwamaze gutabara kuko bwaje intambara ikivuka rwose ku itariki ya 4 ndakeka ya 5. Ubwo urumva ko icyo gitutu cyatumye mu Rwanda haza mu Gifaransa sinzi ukuntu umuntu yabyita, ariko habaje confusion. Abantu bakarwana intambara, abasirikari, abandi bari kwamagana perezida Habyarimana wayoboraga igihugu. Noneho vuba cyane icyo kibazo kitaranarangira, amashyaka acyemererwa mu kwezi kwa 6 kwa 1991, Abafaransa nibo batangiye kumushyiraho igitutu bavuga bati ubwo wemeye amashyaka emera no kuganira n'abari abateye igihugu. Perezida Habyarimana bibanza kumugora cyane, kuko hari ubwo Mitterrand yabaga ari kumubwira cyangwa abandi bayobozi, nanjye nkabona ndababaye, nkumva ndababaye, kuko wabonaga rwose ameze nka wa mugabo mu kaga, abantu bamurwanya n'amasasu bikomeye kandi. Ariko noneho hakaba n'Ubufaransa bumushyiraho igitutu, ariko nabyo nubwo byabanje kunanirana, hari bamwe batabishakaga. Ariko perezida Habyarimana yaravuze ati nta kundi byagenda, tugomba kuganira n'abavandimwe bacu, ntabwo bakiri za nyenzi zateraga, ntabwo bakiri za nkotanyi zateye muri 1990, tugomba gufatanya nabo bakaba mu gihugu cyabo, reka dutangire tuganire. Ibiganiro nabyo kandi ntabwo ari FPR yabisabye, ni Ubufaransa bashyize igitutu kuri Habyarimana bujya kureba FPR, buyumvisha ko ugomba kwemera kuganira. Icyo cyatumye ibiganiro bya mbere byabereye mu Bufaransa, biriya bya Arusha byatangiriye hano i Paris, ntihakagire ubabeshya. Twabanje gukora ibiganiro i Paris hamwe
n'ababizimungu n'abamazimpaka n'abandi ni ukuvuga ko mu by'ukuri kurega ubufaransa ko bwakingiye perezida Habyarimana baba cyangwa ko byamushyigikiye muri ubu buryo ntabwo ari byo ahubwo byatumye ahora ku gitutu buri gihe ibyo yakoraga byose n'abiriya by'intwaro bavuga bamuhaga intwaro yo FPR yabaga yateye nabwo bakamuha izo bitaga zo kwirwanaho ariko zo kugira ngo batere reka baramubereye ibamba barazimwimaga rwose bati ntabwo dushaka gutsinda turashaka ko bariya inkotanyi zitarenga inzira umurongo umwumvikanyeho ariko ntabwo dushaka ko mubatsinda ngo mubasubize Uganda kuko amasezerano ntacyo yazaba amaze ibyo ni ibintu byabayeho rwose urumva rero abafaransa bararengana hanyuma icyo gihe navugaga ni ukubera iki uwaviye ayo masezerano y'indege ya Habyarimana muri iyi raporo atigeze yitabwaho n'abahistoriye ahubwo ubona ko bamubererekeye ntibavuga uruhare rwe ahubwo bagasubira inyuma bagafata umuntu abanyarwanda bazi yuko mu mateka yagize uruhare mu kurwanya ko amaraso y'inzirakarengane ameneka agashishikariza izo mpande zombi imishyikirano akaba ari uyu munsi reka yifatira agahanga ngo yarahumirije ngo ikijisho rimwe ngo atanga ibikoresho kandi amateka agaragaza yuko mu by'ukuri amasezerano FPR yishe ari we watumaga ashoboka kuba ari nayo yonyine ari umuti wo kubuza amaraso kumeneka urabivuga iki ambasada iyo ngingo yo byari kubagora ntabwo bari kujya mu byerekeye iraswa y'indege kuko amasezerano icyatumye adashyirwa mu bikorwa ni uko umwe mu bari bayasinye yishwe perezida Habyarimana yarishwe ku itariki ya 6 y'ukwa 4 1994 kuvuga rero ngo bagiye kureba uwisha amasezerano ni ukuvuga ko baba bagiye muri rwa rubanza rubera mu Bufaransa rwo kumenya uwarashe indege ibyo rero ntabwo bari abanyamateka bari kubikora nta ruhushya babifitiye ntabwo bari kujya kuvuga ngo twebwe duciye iteka ngo indege yarashwe na kanaka ngo uwisha amasezerano ni kanaka ibyo nta burenganzira babifitiye ikibazo ni uko rero uriya Vincent Duclerc we ararengera akavuga perezida Habyarimana ntaho abihereye akavuga madamu Habyarimana ko ari umwicanyi ko ari umu extremiste ntaho abivanye bigaragara ko mu by'ukuri hari abantu bari bamuri mu gutwi buri munsi bavuga bati noneho agakora bwa bushakashatsi bwe ibyo asoma muri za archive agasoma ashakisha ikintu kimwe kugira ngo bimugaragarize ko Habyarimana yari umuntu ushaka gukora jenoside ko madamu we yashakaga kwicisha abatutsi n'ibiki ariko ntaho yabibona muri archive ikindi rero gishobora gusobanura ko nyine icyo kibazo batakizeho ni uko ntabwo bize ibiri mu bubiko ku ruhande rw'u Rwanda bize iby'Ubufaransa Ubufaransa rero icyo buzi kuri warashe indege icyo buzi kuwisha amasezerano ibyo bazi biri mu rubanza twese tuzi iriya procès muziko juge Bruguière yabanje kuvuga ibi ageze aho haza uwitwa Televidica bisubiza inyuma bikaba bigikururana ibyo umuntu yabumva ariko koko umuyobozi w'iriya komisiyo yitwaye nabi cyane mu magambo ariko umuntu asubiye inyuma nanone yakwibaza atese iriya raporo si raporo nziza kuko uwayisabye yibwiraga ko bazagaragaza ibyaha bitigeze bikorwa n'Ubufaransa abanyamateka rero bahereye ku bunararibonye bwabo navuga ko ntacyo batakoze urebye aho bari bahagaze bagitangira kugeza naho birukana wa madame Dandurand bakamuvana muri komisiyo ngo ntabwo yemera ko Ubufaransa bufite icyaha ukamubuza gukorana nabo ni ukuvuga ko bari bagambirije kugaragaza ko Ubufaransa bwagiye muri jenoside kubona raporo yabo ntacyo yabonye nuko nta nundi wabigaragaza keretse bariya ba Legotier
n'aba Jean François Dupaquier n'aba Jean Pierre Chrétien wenda bakongeraho na Jean Damascene Bizimana bakongeraho na James Kabarebe akaba ari bo bakorera komisiyo yabo ati nimubyerekane bo bahita babitwereka mu munsi umwe babihimba ariko ambassador nanone niwibagize yuko ntabwo ari ugusetsa ibyo mvuze ariko kwerekana ibintu birabananira barabibura muri archive rwose ariko ambassador ntiwibagize yuko u Rwanda rukimara kuyibona ntago rwagaragaje yuko ngo rwanyuzwe n'iyo raporo ariko rugaragara ko mu by'ukuri rwanyuzwe manuma kuko icyo rwashakagamo kwari ukwishinja k'Ubufaransa yuko bwagize uruhare muri jenoside iyo komisiyo y'abahistoriye ariko ibyemeza niko babishakaga si byo babonye bashakaga yuko komisiyo yemeza yuko ingabo za muri operasiyo turikwa z'Abafaransa zoherejwe na ONU mu Rwanda yuko zaba zarakoze ibyaha byo FPR izambika urabibona mu bisesero n'ahandi so icyo nshaka kuvuga u Rwanda rwahise rutangaza ko rugiye gusohora raporo yarwo uribaza ko u Rwanda rwaba rwanyuzwe n'iyi raporo cyangwa uribaza yuko raporo rwenda gusohora yaba ari copy and paste y'iyi ngiyi icyo nareka Matata akagisubiza bamenye gutekinika bamenye gutekinika ubwo barimo gutekinika bya binyoma byabo bamenyereye byo kugira ngo bazashime ingabo z'Ubufaransa barebe yuko bazajya banazikamamo agafaranga babonye ukuntu bari bageretse urusyo kuri Kiliziya Gatolika kugira ngo bajye bayiryamo amafaranga bavuga ko i Vatican hari za miliyoni z'amayero bashaka kurya bariya rero ni ibisambo uko bari ibyo kwa Rwigara bakarya ibyo kwa Rujugiro bakarya ibyo kwa Rwabukamba bakarya ibya Kabuga bakabirya ibyo abacuruzi bose basanze mu Rwanda barashaka no kurya ibyo Abafaransa bakoresheje iryo tekinika barashaka kurya ibya leta ya Vatican bakoresheje yuko ngo Kiliziya Gatolika yagize none urabona naho bageze bararya ibya DPR bariya bagabo rwose inda nini yabo sinzi ukuntu bizagenda ubundi mama ajyaga ducira umugani avuga ngo umururumba n'ubugoryi bibyara ubugome none ndabona koko inkotanyi umururumba wazo n'ubugoryi bwazo iyo mvuga ko ari ubugoryi iyo badashaka tugira ibyago nka biriya byabaye niba barahanuye indege ntabwo baba bararwanye kwa kundi basunika abaturage miliyoni bakabageza i Nyacyonga ndabona dusigaje iminota mike mumbabarire ndagira ngo mu gusoza mbabaze mwembi bwana Joseph Matata na Ambasaderi Ndagijimana duhereye kuri Joseph Matata niki wibaza ku rugendo rwa Perezida Macron ateganya gukorera mu Rwanda niba atarusubitse nk'uko biteganyijwe kugeza uyu munsi ntabwo biragaragara yuko azarusubika kuko arashaka kujya mu gahunda yo kwibuka mu cyunamo muribaza ko ibintu bishaka kuvuga iki mu gusoza iki kiganiro cyacu kandi usubiza icyo kibazo bwana Matata ugize neza cyane kumbaza icyo kibazo ngiye kukigusubiza nasoza Macron nizere ko atazaba mikorofone i Kigali ngo agende ajye kuvugirwamo n'abo banyemari bakeneye kujya kurya nabo kuri gato yo muri kariya karere ko muri Afurika y'ibiyaga bigari Macron najya yazaba aguye mu mutego nk'uwo nyine abandi bantu bose bagwamo kuko iyo ugiye gusura abantu bameze nk'amafiya bagusiga icyasha bagakora ibishoboka byose kugira ngo bazahore bakubwira bati mu mugongo wawe dore bakagutera icyapa ukakigendana igihe cyose bakaguserereza naramuka yibeshya akajyayo bazamugira nk'ibyo bakoreye Sarkozy bazaba bayingaruzwa muheto yabo bazajya bakanda kuri buto batere komande ahasigaye ibintu byose bitungana ikindi cya kabiri bya binyamakuru byabo byo mu Rwanda bizaba biboneyeho uburyo bwo kuvuga ko yaje gusaba imbabazi bazamuvugisha ibyo atavuze bazamuserereza bazamuziringa mu byondo azavayo yanduye ku buryo buhagije murakoze cyane muvane mu Matata mwakoze kubana natwe kandi Ambasaderi Ndagijimana n'icyo wabwira abanyarwanda kucyo
wibaza ku rugendo rwa perezida Macron? Mu magambo abiri navuga ko uko Matata bivuze nanjye ntacyo nongeraho, ariko icyo nongeraho ni uko u Rwanda buriya narwo rwaguye mu mutego ukomeye. Ndashaka kuvuga ubutegetsi bwa Kagame bwaguye mu mutego ukomeye cyane. Kubera iki? Kubera ko nyine bari biteze ko bagiye kwanduza Ubufaransa. Komisiyo bari bagerageje kongorera izavuga ibyo bayongoreye. Ikibagaragaye rero ni uko nka za association zitwa Survie na wa wundi uriya mucanshuro witwa Guillaume Ancel nawe yarabigaragaje ko ngo atishimiye iriya raporo, ukagira ngo yari ari mu bayikoze. Icyo nzi ni uko bamutumije akaza kuvuga, kandi ibyo yavuze byose babiteye ishoti, bavuze ko abeshya rwose. Njyewe icyo nkeka kigiye kuba ni uko perezida Macron njye ndifuza ahubwo ko ajyayo kugira ngo amenye Kagame na systeme ye abaribo. Bamusabye archive arazifungura, nabo barazibonye. Bamusaba gushyiraho itsinda ryo kuziga, arishyiraho. None iryo tsinda ryasohoye raporo. Hari rero nk'uko twabivuze byagaragaje nuko Ubufaransa ntibwigeze bwivanga muri jenoside. Turikwaze ntabwo yigeze ivangura cyangwa ngo ikore ubwicanyi bavuga ngo yakoreye Abatutsi, ahubwo yarabakije. Ibyaha bavuga bindi Ubufaransa bwaba bwarakoze, ntegereje ko na Macron azavuga ibyo byaha tukabimenya, kuko no muri raporo ntaho biri. Ikindi rero mvuga ko cyaba cyiza nuko buriya bagiye kuzacanira perezida Macron, bavuge byinshi, batuke Duclerc nabo bafatanyije kariya kazi. Niko i Kigali bakora, bazabatuka pe, bazabatuka nk'uko batutse Juge Bruguière. Noneho bitume na ba Duclerc n'abandi bakoranye bavuga bati ese burya abandi ni kuriya bameze. Icyo bashakaga nuko tumira bunguri ibinyoma byabo. Icyo bashakaga nuko twanduza Ubufaransa, igihugu cyacu kigaseba, tukagisiga jenoside. Nabo bibafungura amaso. Bizaba byoroheje abavuga kuri, abazi ukuri bakuvuze kuva kera. Yewe nicyo navuga, iriya raporo nubwo mvuga ko abari bayiteguye hari ibyo batari bazi, ariko mu by'ukuri yatumye nduhuka, kuko maze imyaka nanjye irenga 20 banyita umuntu upfobya jenoside, umugaragu w'Abafaransa, kuko mvuga ibyo nabonye mu Bufaransa, kuko mvuga ibyo nabonye muri Turquoise nagiye mu kwezi kwa 8/94. Abo basirikare b'Abafaransa nabonanye nabo twaririranywe, nabonanye n'Abatutsi bari bararokokeye Nyarushishi, bambwira ukuntu bishimye, bambwira ukuntu Abafaransa babakijije. Nabivuga bati urapfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu rero kubona iriya raporo u Rwanda rwisabiye ubwarwo ihamije ibyo navuze nkabyandika no mu bitabo, nanjye ubu ngiye gutangira mvuge nemye, bari abazungu birirwaga bansebya turebane mu maso, kandi mfatanyije n'abandi bavuga ukuri nka Matata n'inshuti zanjye zindi. Ukuri tukusohore, Turquoise tuyiha agaciro n'ubundi twayihaye. Matata yabivuze ati niba tugomba no gushaka izina ry'imihanda tukazita ayo mazina y'Abafaransa, kuko igihe Abafaransa bakizaga Abatutsi n'Abahutu bari muri kariya gace, Abanyamerika bo baravuga bati muramenye nimubareke bashire, ntabwo dushaka ko tuvuga jenoside. Ababiligi bacyuraga, bari hafi gucyura, nako bari bamaze munsi ya mbere y'ubwicanyi bari baracyuye abasirikari babo. Abongereza bakomeza guha FPR amafaranga, babaha intwaro. Ndagira ngo mbabwire ko mu bantu ba mbere nabonanye nabo nkigera i Kigali mu kwezi kwa 8 gutangira, harimo Abongereza batari bake. Hari umwongereza wari specialiste wambwiye ngo ariko ngo ikibazo ngo mufite cy'Abahutu n'Abatutsi, ngo ndagira ngo narabyize cyane, ngo ndagira ngo mbahe solution, ngo kugira ngo mubone igisubizo nuko Abahutu bakwimuka bakajya kuba mu Burundi, Abatutsi b'Abarundi bakaza kuba mu Rwanda. Uwo ni expert wabi ndabarahiye pe. Noneho mureba mu maso ndabaza ntese ibyo nibi mu bikora ngewe zajya kuba nizajya gutura mu kihe gihugu ngewe.
ati kubera iki njyewe igice kimwe cy'umuryango wanjye n'abatutsi abandi n'abahutu none se nzajya nirirwa njya mu Burundi gusura bene wacu ngaruke nzatura hehe ngewe uzahora muri izo ngendo zo kwambuka imipaka y'abahutu n'abatutsi ababwira ko bari abantu bivanze mu gihugu nako mu kibazo cyacu abongereza bari babirimo cyane n'abanyamerika ibyo narabibonye rwose igihe abafaransa bakizaga abanyarwanda kandi nta kiguzi nta gihembo bagihererwa abandi bo bari batangiye kugura ibintu bari batangiye za konta ariko igitangaje ni ukubona leta ya Kagame abafaransa aribo bitera hejuru ari bituka ari bibeshye kandi abayifashije gukora amarorerwa bo bigaramye abanyarwanda nibakanguke bamenye ko igihugu cy'Ubufaransa cyifashe nk'igihugu cy'inshuti abasirikare babo bashobora kuba barahohoteye umuntu nk'ababirigi i Kigali birazwi abasirikare burya bose ku isi hari aho bagera cyane cyane yari abasore bakaba bakora amakosa cyane cyane mu byerekeye igitsina ariko ntabwo Mitterrand yigeze yohereza abasirikare ngo mujye gufata abanyarwandakazi ku ngufu uretse ko bitigeze binaba muri zone turikwazi ibyo ni ibintu bakomeje kubeshya nta naho babiregwa nta naho bigaragara no muri za raporo nta naho ibintu bateranyije rero mu kanya natangaga urwenya mvuga nti wenda bazashyiraho komisiyo nshya igihe bari abantu navuze siniriwe mbasubiramo ariko ntabyo bazageraho ntacyo bazerekana rwose bari ntabwo bizafungura perezida Macron amaso amenye ubutegetsi bw'u Rwanda uko buteye bizafungura bari abanyamateka banditse iriya raporo amaso n'abandi bafaransa menshi bavuga bati babandi nuko bameze natwe badutesheje agaciro kuriya nicyo ntekereza dusabe gusa kugira ngo abanyarwanda muri rusange bizatume batuza bamenye ko umwanzi bamwe babatsindagiraho cyangwa bakeka si wa wundi abanzi bari ahandi abanzi baturimo ni leta yica abanyarwanda ni leta izimiza abanyarwanda ni leta ifunga idamange ni leta yica Kizito ni leta yica Sendashonga ni leta yica Patrick Karegeya ni leta yica bariya bose bagiye bazimiza nabo biceza Kibeho muri Kongo inzirakarengane muri rusange nta leta mu Rwanda yigeze yica abantu kandi bikoresha igisirikare cya leta nka leta ya FPR murakoze murakoze cyane ambasada Jean-Marie Vendayijimana murakoze cyane muvandimwe Joseph Matata nibyo mu by'ukuri mu gusoza tuributsa abanyarwanda yuko ukuri kugomba guhora ari ukuri nta mpamvu twakwanga kuvuga ibyiza leta ya Mitterrand n'ingabo z'abafaransa zakoze muri operation turquoise ngo kugira ngo abantu batitwa ko ngo bavugiye Ubufaransa nta mpamvu tutabuvugira mu gihe cyose tubona yuko burengana nta n'impamvu twabuvugira mu gihe tubona ko bwaba bufite ibitagenda neza so ingabo z'abafaransa muri operation turquoise biri kuri ko zarokoye abatutsi n'abahutu barenga 30,000 nta kindi kizizanye mu Rwanda nta diyama ihari mu Rwanda nta zahabu ihari mu Rwanda nta peteroli ihari nta kintu na kimwe cyo mu by'agaciro bavuga ngo wabatsindira ngo baje kuvoma mu Rwanda ntacyo baje kurokora inyoko muntu nabo gushimirwa ntabago arabo kurwanwa ngo kuko nkuko babivuze mbere ibitero byagabwe ku Bufaransa kuri leta ya Mitterrand n'ingabo za operation turquoise byatangijwe n'uko Ubufaransa bwatangiye iperereza kwiraswa ry'indege ya Habyarimana kuko yaguyemo abaturage batatu b'Abafaransa kandi bakaba bakeneye ubutabera ibyo nibyo byatumye Kagame yihimura muri ubwo buryo ubwo rero nagiye mbashimire kandi nkaba mboneye no gushimira abakurikiranye ikiganiro bose mbasaba no kugira ngo bakande kuri subscribe kugira ngo bajye bahora babona ibiganiro byacu bishya tugiye kuzajya tubategurira buri gihe murakoze mugire umunsi mwiza
atakanyira ubukozwemo atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira atakanyira ubukozwemo nyir'ubuteruranwe nake bakinumira